Ntibigisha biology, siko numva? Yego, niko bimeze. Oh, ese byaba bigenda bite ko nsigaye mbona abakobwa bashaka bakabyarira amezi 3? Icyo kibazo rero nanjye narakibajije, nkibaza umukobwa twiganye wize chimie, nawe yabyariye amezi 3. Arambwira ngo yashyizemo catalyst ngo kugira ngo reaction zihute, ngo yari akeneye umwana da. Byaba byaramuhiriye se ubwo? Sha, byaramuhiriye nese ko umwana amufite. Ariko njye buriya hari ikintu ntekereza: ntabwo wagura imodoka utarabona igenda. Ugomba gutestinga ukareba ko imodoka igenda nyine. Sinzi niba ako kantu uri kukumva. Ubwo utestinze se igacika feri utarayigura? None se ahubwo byakubera byiza gupfa uri umwe wenda, aho kugira ngo iyo modoka izakwicane n'umuryango wawe n'inshuti n'abavandimwe? Wenda reka mbivane gato mu by'imodoka kugira ngo byumvikane neza. Ubu wagura umukinnyi utarigeze ubona ahantu akina nibura ngo atsinde igitego? Ibyo byo byagorana. Urumva rero byazakuvuna. Ntekereza ko ariyo logique ari baba bafite. Ubu ntubyumva ahari? Icyo kirumvikanye, noneho ndashubije.